Papa wanjye yamfashe mu kiganza ari gucira amaraso ari kuruka, arambwira ngo mwana wanjye ngiye kukubwira aya magambo. Papa wanjye yapfuye amfashe mu kiganza, nawe nuko yasize ubuzima. Ndabyibuka mama tumaze kumushyingura, urumva twari tumaze gushyingura 4 kandi mu gihe kimwe pe. Nari nsigaye ndi njyenyine, ubu ndeba nkwicaye imbere gutya. Ubwo mama tumaze kumushyingura, marume umwe aravuga, hari umukecuru wahise aravuga ngo erega mwikwirirwa mwibaza byinshi, nimushake mucukure n'icyobo cya 5 n'imfura turayitegereje mu kanya. Reka kano kantu nkavuge, ubu uyu munsi kuba nicaye imbere yawe, umenye yuko ari isezerano ry'Imana riri gusohora. Amen. Yabivuze muri icyo gihe ntazi ko byanabaho. Nigira inama yo kuvuga ngo ubu nongeye kwiyahura mu Kivu. Naragiye ndiyahura, maze kwiyahura. Wiyahuye he? Mu Kivu. Ndi umukozi w'Imana kuko uyu munsi wa none nayo mpamvu ureba nambaye iri koti. Nta muntu bitabera nuko bijya bitinda kuza. Reka nongere mbasuhuze kandi mbahereze ikaze, nizere ko aho uri hose umeze neza. Ndakwifuriza kugubwa neza mu buzima bwa buri munsi. Reka twinjire mu kiganiro cy'uyu munsi, dutanye duhereze ikaze umutumirwa wacu. Tangira twibwira, dusenga Imana ubundi twinjire mu kiganiro tumaze kwiragiza Imana. Tugwaye ikaze. Nakoze nitwanje kubw'Imana Sumayire. Nkuko muvuze dutangire dusenga Imana. Mana turagushimiye, tugushimiye n'imbabazi zawe no gukomera kwawe. Umwami kandi waturinze, uratwemerera uyu munsi wa none, uradufasha. None kuri iyi tariki y'uyu munsi, Data wa twese duhuriye aha hantu. Umwami komeza kutubwiza no kutwambika imbaraga zawe kubw'icyubahiro cyawe. Komeza kuturindira ubuzima n'ubugingo Mwami, kandi udufashe uturwanire muri byose. Intambara tureba nizo tutareba zose uziturwanire kuko byose biri mu bushake bwawe. Urakoze Mwami w'abami, komeza kutwita no kutugirira neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Urakoze cyane, reka tugushimire kuturagiza Imana kugira ngo tubashe kwinjira mu kiganiro cy'uyu munsi. Nagira ngo wowe nkuko watangiye utwibwira, wongere utwibutse uturutse he, uragenzwa n'iki, tuganire tumaze kumenyana nyine neza. Twandeho kubw'Imana Sumayire nkuko nabivuze, nturutse mu mujyi wa Kibuye, karere ka Karongi. Ndi umusore. Imana yabishimye ko uyu munsi ngiye intangana natwe tugahura. Urakoze cyane, ngira ngo umuntu ashobora kumva ko Karongi ni kure, ariko aho turi ni Kigali. Twifuje kuganira nawe, twaragutumiye ngo tube twagirana ikiganiro, ariko ni ikiganiro kijyanye n'ubuhamya bw'ubuzima bwawe, ubuzima wagiye ucamo, kugira umuntu ave ku mwaka ku mezi 9 avuke akura agere nk'ahageze, aca mu buzima bugoye. By'umwihariko wowe numvishe hari ukuntu wahuye n'ubuzima bugoye. Nagira ngo uheraho wumva utekereza, uhereyeho wibuka kugeza uyu munsi, kugira ngo abantu wenda bataza kurambirwa, ubicemo byose tugende tuganira, ubundi abantu bamenye ngo uwo turi kumwe ni muntu ki, yanyuze mu biki. Ijambo ni ryawe. Yego, ubuzima nanyuzemo no guhera ku myaka 5, kuko mbere y'imyaka 5 navango nanjye nari umwana nk'abandi, kandi umwana urerwa neza nk'abandi bana. Ariko mpereye ku myaka 5, buri muntu wese aca mu buzima yenda bugoye, ariko ubwanjye navango n'umwihariko bitewe n'ubuzima nanyuzemo. Guhera ku myaka yanjye 5 nibwo nabaye imfubyi, ariko nabaye uburyo nabaye mu imfubyi ni uburyo bukomeye kandi butangaje. Ababyeyi banjye bapfuye bose mfite imyaka 5, ku buryo nibuka neza yuko ababyeyi banjye bajya gupfa cyangwa se kwitaba Imana, bose basaga nk'abatashye ubukwe. Bari batashye ubukwe, bansiga mu rugo. Barambwira bati dutashye ubukwe, ariko we nk'umwana mukuru usigara ku rugo
ubwo nanjye nsigara ku rugo, basiga banyuhagiye banyambitse, bagenda bari bugaruke nk'umwana bari busange mu rugo. Ariko mu masaha yakurikiyeho ababyeyi banjye ntabwo aribo bagarutse kundeba mu rugo. Hari undi muntu waje kundeba mu rugo anjyana ku bitaro, angejeje ku bitaro nsanga ababyeyi banjye bamwe bari gucira amaraso, abandi bamaze kwitaba Imana. Mbese byari ibintu bikomeye cyane. Umuntu ashobora guhita yibaza aho ngaho, uruba ababyeyi banjye mwari mu muryango w'abantu bangahe icyo gihe bari bagiye mu bukwe, bari bangahe kugira ngo wenda twumve uko byari bimeze? Yego murakoze. Bari bagiye ari papa umbyara, mama umbyara na murumuna wanjye wankurikiraga na nyogokuru ubyara papa. Ubwo bari abantu bane? Yego bari abantu bane. Baragiye rero, bari batashye ubukwe ahitwa kwa marume n'ahitwa mu Burunga mu karere ka Karongi. Bari batashye ubukwe, ariko mu gutaha ubwo bukwe bivugwa ko bari bagambaniwe. Bagezeyo rero babateguriye amafunguro, barogerwa muri ayo mafunguro. Nageze ku bitaro rero nsanga murumuna wanjye unkurikira we yamaze kwitaba Imana, yamaze gupfa. Nsanga nyogokuru nawe ari gucira amaraso, ariko nawe ubuzima buri habi. Nawe nuko nguko byagenze, nawe yahasize ubuzima. Noneho ndabyibuka naragiye nk'uko nabivuze, abantu benshi bakunda kwibaza ku izina ryanjye Ndiho Kubwimana, bakibaza ngo mbese bitewe n'ubuzima yanyuzemo ni izina yiyise, ese ni izina yaba yarashakishije, ni izina rifite impamvu ndifite kuri uyu munsi. Uwo munsi wa none papa wanjye yamfashe mu kiganza, ari gucira amaraso, ari kuruka, arambwira ngo mwana wanjye ngiye kukubwira aya magambo. Mbere na mbere nguhinduriye izina, mwise Ndiho Kubwimana. Ubundi mbere siko nitwaga, mwise Ndiho Kubwimana. Ati kandi nuramuka ukoreye Imana uzayikorere wivuye inyuma, isi yose imenye ko uri umukozi w'Imana, kandi ibyo nibyo nkwifuriza. Ariko nuramuka ugiye no mu by'isi uzabikore, ntuzabivangatiranye n'iby'Imana. Nabyo uzabikore bigaragare ko ari byo ukora, gusa ariko ngiye nk'umubyeyi wawe ngusabye kuzaba umukozi w'Imana ukomeye. Papa wanjye yapfuye amfashe mu kiganza, nawe nuko ko yasize ubuzima. Gusa ku bw'amahirwe mama wanjye abaganga bakiri kumwitaho, bari kumukurikirana, babasha kumurutsa, ariko nubwo bamuvuye akabasha gukomeza kubaho, ibice bimwe na bimwe byari byarabaye paralize. Twageze igihe baradusezerera turataha, ariko mu gutaha imiryango yacu ijya muri ya masambu twari dufite, itangira kugenda igurisha ngo iri kuvuza mama. Ariko mu by'ukuri sinigeze mbona hari ibitaro na bimwe bamujyanaho. Mama wanjye rero kubera kuba paralize, baramujyanye bamuryamisha ahantu mu nzu. Iyo nzu uburyo nayibonye, bajyaga bavuga ngo ni inzu kwa nyogokuru ubyara mama basize. Iyo nzu yari irimo, mbese navuga ngo yari ifite ibice byinshi, navuga nk'ibyumba byinshi, ariko buri cyumba gifite ikiberamo. Icyumba kimwe cyari kirimo imva, ngo niba yari nyogokuru ubyara mama, hari harimo imva. Ikindi cyumba bagihogeragamo inzoga. Ikindi cyumba nacyo cyabagamo inka, inyana, imitavu. Iyo niyo nzu twabagamo. Icyo gihe wabonaga na mama wawe, na reka dusubire inyuma gato, watubwiye ati babarogeye mu bukwe kandi ubukwe barimo abantu benshi. Ese babaroze ubukwe bwose cyangwa baroze uwo muryango wawe gusa? Nta wundi muntu mu bukwe wigize urwara cyangwa agira icyaha. Nibo bonyine bapfuye. Yego. Noneho rero igihe cyarageze, mama wanjye kubera kuba paralize n'ubwo buzima yari ari gucamo, arangije ku buryo yajyaga mbese yararyaga ariko yanarya, kandi n'ibyo yaryaga nabyo ninjye abaga agiye kubisabiriza muri rubanda.
ntabwo bamwitagaho bari bamushyize muri iyo nzu? ntabwo bamwitagaho, kuko n'igihe twavugaga ngo yenda iyo twabonaga baduhaye nk'ibiryo, niba ujya ubona ibitoki bita kayinja bya bugoyi bya mazizi, nibyo babashaga gutogosa akaba ari byo baduhereza, kandi ntabwo rimwe na rimwe, ntabwo babiduhaga buri munsi. Mama wanjye rero ngiye ikintu nakoraga kuri iyo myaka 5 nari mfite akadobo, niko nagendanaga mu baturanyi ahantu hirya no hino, ngenda nsabiriza abamaye nangiza nkazanira mama. Ubwo nibwo buzima twari tubayemo. Mama wanjye ibyo biryo nubwo yabiryaga, ariko urumva akiniraga no kugira ngo agere ku bwiherero, nta muntu wabashaga kuhamugeza. Mama wanjye aho ngaho yabaga aryamye, n'undi niho yabikoreraga byose, niho yabashaga kubikorera. Nge rero n'undi nanjye wamwitagaho nkamukorera amasuku. Urumva ni ibintu bikomeye, ni ubuzima bukomeye kubona umubyeyi ku myaka 5 ari wari gukwiye kuba yagakomeje kunyitaho, bikarangira ari njye uhindukiye kongera kujya kumwitaho. Ni ibintu bikomeye cyane. Ku myaka 5 ubaye imfubyi, nturakura n'ubwenge ntabwo burabwinshi kuvuga ngo nahitamo gukora iki ngiki se cyangwa nakora iki ngiki. Byumvikana ko ari ubuzima bukomeye cyangwa se busharira wanyuzemo. Mu by'ukuri nk'isubije amaso inyuma, imbaraga warazikuregahe kugira ngo ubashe kugira ibyo witaho? Burya ikintu cya mbere, hari ijambo ry'Imana riboneka muri Ezekiel 16, riravuga ngo nakunyuzeho nsanga wigaragura mu ivata. Ndavuga ngo nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Ibyo byose ntabwo ari njye wabyishobozaga, ahubwo hari ijambo, bisobanurwa ko hari ijambo Imana yari yaramaze kumvugaho. Ibyo byose ni imbaraga z'Imana, n'ubwiru bw'Imana. Navuga ngo ni ibintu bihishwe, kuko nanjye nakabaye kuba narapfuye naribagiranye, ariko Imana yari bizi neza ko kuri uyu munsi wa none nanjye nzaba ndi kumwe nawe, ndi kuvuga imirimo n'ibitangaza Imana yankoreye kuri uyu munsi. Ntabwo ari njye wabyishobozaga mbese. Hari ukuntu usanga wenda nk'umuryango ufite inshuti baturanye, umuryango wa hafi, aho mwari mutuye, niba ariho mwakomeje kuguma, inshuti z'umuryango cyangwa se umuryango wa hafi, bari abantu bakubanira gute? Imiryango yari ihari birumvikana, ariko ntabwo bigize banyitaho, kuko wumve yuko umubyeyi wanjye mbere yuko apfa twamaranye nk'amezi 6. Imyenda ababyeyi banjye n'amazi banyuhagiye uwo munsi bataha ubukwe mfite imyaka 5. Ayo mezi 6 yashize iyo myenda nkiyambaye, ntaroga, mbese n'ubwo buzima nari mbayemo, kandi nabo twarabanaga. Ababyeyi banjye nabyo byari ibintu bikomeye, kujya kumusabira ibyo kurya nabyo byari ibintu bikomeye, kubera yuko nabo barantotezaga, barankoreshaga. Mu gitondo baramfataga, jya gutashya, jya kuvoma, jya kwahira, mbese ku buryo rimwe na rimwe nabashaga, byari ibintu bigoye cyane, byarangoraga cyane. Reka tukubwire ngo ukomere, cyangwa se warakomeye, ariko ukomeze ukomere by'umwihariko, kubera ko n'ubuzima ko ukibyibuka ku myaka 5 bisobanuye ko biba byarakoze ku mutima umuntu, no kuba ugihumeka ngira ngo ni ugushima Imana. Reka wenda duse n'abihuta, ukomeze ubuzima amaze kwitaba Imana umubyeyi wawe wari usigaye ku myaka yawe n'uri 5 wari ugifite, ubuzima n'ubu bwakomeje gute ko numva ari bwo bugiye kuba bubi kurushaho? Igihe rero cyarageze, ndabyibuka hari umugore umwe witwa Virginia, ni umugore wa marume, yarambabaje kumuvuga nta kintu bijya bintwara. Yarambabaje cyane, kuko wumve mfite imyaka 5, amagambo yaganiriye na mama hagati yanjye nawe na mama, n'uyu munsi nyiyibuka, yanze kumva mu mutwe. Ndabyibuka ari gutemera nk'umutumba, arangije arahusha yitema kuzura. Abantu baramubwira ngo fata kiyoda usige kuri iryo zuru ry'iyo nka, harahita huma. Mama bibonye, ariko ndatekereza ko mama yenda icyo gitekerezo yaramuhaye yagitewe n'ubuzima yabonaga ndi gucamo,
ubuzima mbese nawe ari kubona arimo no kwirambirwa atekereza agahinda k'umugabo we na nyirabukwe mbese muri ubwo buryo. Aramubwira ngo mbese wambabarira ukama kuri iyo kiyoda nk'inywera. Virgin yambonye gusa yarambonaga nyine akambona mu bwenge, abona yuko nshobora kuza kuvuga ko ariho byaturutse. Arangije arambwira ngo mbese waretse tugahereza mama wawe kuri kiyoda kari bubashe gukira akaba muzima. Ariko nza kwibuka ko hari umuntu uherutse kunywa kiyoda muri icyo gihe, numva ko bari kuvuga ko agiye gupfa. Nubwo nari umwana ariko numva yuko umuntu upfuye atagaruka, ndabyanga. Uwo muvyeyi afata kiyoda ayishyira mu nguni ahantu mama afasha gukururuka akaba yagera. Mama ya kiyoda yarayisatiriye arayinywa. Amaze kuyinywa nagiye gusabiriza nk'ibisanzwe, nagiye gushaka ukuntu mama ari buze kubaho nk'ibisanzwe. Naje ngaruka nsanga mama ubuzima bugeze habi. Nsanga bari kumukanda mu nda, bari kuvuga ngo ni kiyoda yanyweye. Ntekereje ayo magambo nibuka yuko hari wari wavuze ngo iyo kiyoda bibe gutyo. Ndabyibuka mama tumaze kumushyingura, urumva tumaze gushyingura 4 kandi mu gihe kimwe pe. Nari nsigaye ndi njyenyine, ubu ndeba nkwicaye imbere gutya navuga ngo ni njyenyine, kuko nta murumuna wanjye. Wumve ko njya nifuza nkavangwe se mana, ubu basi papa nta n'undi mwana basi bafite ku ruhande, njya mbyifuza basi ngo ndeye ko nagira n'umuvandimwe wanjye, njya mbyifuza pe. Ariko nyine ntawe, kuko nawe nigize mbona. Ubwo mama tumaze kumushyingura, marume umwe aravuga, hari umukecuru wahisoza aravuga ngo erega mwikwirirwa mwibaza byinshi, nimushake mucukwe n'icyobo cya 5 n'imfura turayitegereje mu kanya. Ubwo imfura bavugaga ari wowe? Yego ni njyewe. Mama wacu umwe yahise amfata nkiri imbere, urabona ababyeyi kuri abakenyera ibitenge, antwarira mu gitenge, aranjyana nimvuga irobengera ku muhanda werekeza ku giti kinini uza hano Kigali bari bubyumve. Aranjyana ngeza muri uwo muhanda, arangije arambwira ngo wiruke, genda ntuzagaruke, nugaruka nawe no gupfa uzapfa. Ayo niyo magambo yambwiye. Reba ngiye rero w'imyaka 5 kuvuga ngo genda, mu by'ukuri ahantu yaranyohereje sinzi ngo ni hehe, ntabwo nzi ngo yaranyohereje hehe. Naragiye muri uwo mugoroba ndagenda, intege ziracika, inzara iranyica, ndara mu muhanda muri borodire, ndasinzira. Nibyo nakubwiye ngo ni kwa kundi nyine Imana ibaravuze ku muntu. Aho hantu iyo hataza kuba mfite uburinzi bw'Imana yari yarandinze, ntabwo ngo nari kwaryama ngo mabyuke, yenda n'inyamaswa zari kuhansanga. Ariko Imana yandindiye muri iyo borodire, ibasha ko mu buzima uyu munsi ndacyahumeka. Mu by'ukuri ni ubuzima bugoye kugira ngo ukomeze ukomere. Ariko se mw'icyo gihe kuri iyo myaka ya 5 kujya gusabiriza kugira ngo utunge umubyeyi, ese wabizanaga bihiye, wabashaga guteka, wabigenzaga gute? Yego, hari ibyo bamaga bihiye, cyane cyane rwose ntakubeshya, hari nubwo bamaga n'ibyo bita imigage, ibyo babona nyine batagibashije kurya. Buri muntu wese nyine yamfataga uko ashaka, bamaga ibihiye, ubundi bakama ikijumba kibisi, ubundi buri muntu wese nyine bitewe n'uko umutima w'umubwiye, ntabwo baguha ibintu bisa. Hari uwamaga ibishyimbo, hari n'abamaga ibizima, hari n'abamaga ibigaze, ariko ibi byose byaradutungaga, twabashaga kubirya. Wenda mbere yuko twerekeza kuri urwo rugendo watangiye guhera uwo munsi, uwo muryango wawe uyu munsi bariho, barakubona, niba bakiriho se mubanye mute? Barahari ariko umve yuko ntuye muri Bwishyura. Hagati ya Bwishyura na Rubengera aho batuye harimo Burunga yonyine, haciyemo Burunga. Ariko ntabwo njya magera, sinanabitinyuka, kuko hari igihe nigize gusa nk'utembererayo. Umubyeyi umwe ngo ni mama wacu n'uyu munsi aracyahari, arangije arambwira ngo nge bene wanyu ndabazi,
ndakwinginze niba ugishaka kubaho ugishikeneye ubuzima bwawe ntuzongere gutemberera mu miryango yabo. Niba ari n'amasambu ushaka uzayihorera, ubwo Imana niba ishaka izakuronyesha yawe, cyangwa se nawe uzahasiga ubuzima. Ngenda bazi ntuzongere gutinyuka kuhakandagira. Ubu ntabwo njya makandagira. Hari n'abantu ushobora kubwira ngo dushobora guhura, ukababwira ngo uriya ni Sumayire, umwe wa mwana wa Musabyimana, papa yitwaga Musabyimana, ati niwe. Bakaba baguhakanya kugishima kakakubwira ko atari njyewe, bitewe n'ukuntu bari banzi. Ubwo rero maze kuba kuri iyo kaburimbo narabyutse njya mu isoko, mba mayibobo, ngira imyaka 6 ndi imbobo. Mbese nabayeho ntungwa n'ibintu bibiri gusa. Nabayeho nunzwe n'ibishishwa nagiye ntoragura mu ngarane z'abakire, ibishishwa by'imineke. Ibishishwa by'imineke narabiriye amezi atari hasi y'amezi 5. Nariye ibishishwa by'imineke pe kandi cyane. Ibishishwa by'inanasi narabiriye. Mana, mbese nabaye ubuzima bugoye, kugeza ubwo nagezaho nzajya ngenda mu isoko, abantu bakagura imyembe, bakagura ibisheke, nkajya ntoragura ingenekene zo hejuru ku bisheke, akaba arizo zintunga mu isoko. Wumve yuko ubwo nawe utekereze kuba ababyeyi banjye barapfuye mfite imyaka 5, nkaba naringize imyaka igera muri 7, imyenda basize banyambitse ariyo nyambaye. Ubwo urumva ukuntu yari imeze. Ntabwo ari imyenda nari nyambaye. Nari nambaye utuntu tw'inshwabure, mbese utareba nayo ngo utwite imyenda. Ntabwo ari imyenda. Amatama yari yaragiye arabyimba, nta musatsi nkigira, inda yaraje imbere, amaguru yarabyimbye. Mbese ntari wa muntu nawe wareba ngo ubashe kuba wakwifuza ko agera iwawe. Abantu benshi rero baranyinubaga ku buryo n'izindi mbobo ngenzi zanjye nazo zanyinubaga. Nta yindi mbobo yemeraga yuko turarana muri Kanevu nimwe. Ubuzima burakomera, ubuzima burancanga. Ndangije igihe rero kiza kugera, nsubira kandi kwa marume. Ubu ngubu mfite ibikomere byinshi byo ku mubiri, nagiye nterwa n'imiryango. Ubu ngubu ndabyibuka nahise nsubirayo ndi imbobo meze gutyo nakubwiye. Mpageze nsanga benze. Ndangije njya gukandiriza ibitoki kugira ngo mbashe kurya. Marume anyirukaho anera umujugujugu w'umupanga, umfata hano gutya kuguru. Ubu mafite inkovu narwaye amezi agera nko kuri 6. Ndabyibuka nanone nigeze kujya gucukura ibijumba, nanone bene wacu banyiruka, kandi umurima ngiye kubicukuramo wari uwacu. Banyirukaho umuhembezo unkubita mu kuguru. Urabona mfite inkovu, umuhembezo wakubise mu kuguru uhinguranya hino. Byose nibikomeye nagize. Umuhembezo abantu batahita bawumenya, ariko ni abazi imishingiriro, bamwe niko babyita. Ni bene ya mishingiriro bashingiriza ibishyimbo kugira ngo bibashe gukura. Ubwo noneho nyuma y'ubwo buzima ntangira kugenda kubaho mu bihuru. Mbese mvuye aho ngaho mu kurya ibishishwa by'imineke, nahise ninjira muri ndi kosi rikomeye. Urumva kutoga, kutambara, kurara hanze. Nabayeho ndi wa muntu ubasha kugenda, yenda tuvuge niba nk'ahantu baherutse nko guhura ibishyimbo, nkagenda nkegura ibishogweshogura, urabyumva ibishishwa by'ibishyimbo, nkagenda nkabyegura ngiza nkabijyamo umunsi akaba ari byo ndaramo. Barabitaye nko mu rutoki cyangwa se ahantu akaba ari byo ndaramo. Imiswa yarandyaga kubera ko nari imyenda nabaga nambaye, ariko nkihangana. Naraye mu biti by'amavoka, birumvikana. Urabona nk'ibiti by'amavoka nafataga imigozi, narangiza nkurira, namara kurira nkizirika mu mavoka. Naraye mu biti by'amavoka kenshi gashoboka. Voka yahubuka nkavuga ati iyi voka uko byagenda kose ntambwa cyangwa ihuka iri buyintange. Ni ikintu cyo nariyemeje.
ntambwa cyangwa ihuku iri bubashe kuntanga iyi voka. Narangiza voka mu gitondo nayitoragura nkayihondahonda, igahishwa n'amarira, igahishwa n'agahinda, ariko nkakora ibishoboka ya voka nkanayirya ari mbisi. Nabeshejwe no gutoragura imbojo z'ibijumba muri ibyo bihe. Noneho kwa kutoga n'ibiki, nageze ubwo noneho ndwara ibisebe mu mutwe. Ibisebe bikomeye ku buryo akazuba nk'aka kabashaga kuva kakubita ku mutwe, umutwe hagatangira kuninda, ibintu bigatangira gushoka, ku buryo umuntu wese wandebaga yaranyirukanaga, yarandebaga mbese ntabe yakwifuza ko, urumva nawe ninajyaga no gusaba ibiryo mama gihari ntabwo babaga bakibimpaye, naranukaga. Burya hari ibintu nyine bakuvuga biriho biri ukuri, naranukaga, nta muntu wagashaka kuba yanyemerera yuko mbana nawe. Nuko ndangije igihe kiza kugera, nza kumva hari abantu bavuga bati Igisenyi habaye ubuzima bworoshe. Numva abantu babiganira, nibwo nahise mfata inzira rero nerekeza Igisenyi. Ugiye se wari uhazi cyangwa wapfuye kugenda gusa? Ntabwo nari mpazi, gusa nyine nk'imbobo yamenyereye umujyi, nari nzi yuko aho ku giti kinini umuhanda w'Igisenyi nari nkuzi, nari nzi ko ari umuhanda uri muri ubu buryo, niko nari mbizi. Nafashe inzira ngenda n'amaguru, mu nzira nahaye iminsi itari mikeya, nta kintu kintunga. Ikintu cyantungaga ni ikintu kimwe gusa, nabashaga kuba ndi kugenda narangeze mu muhanda nkabona nk'abantu bari gukura ibijumba iyo hepfo, narangiza nkajya kubareba nkabasaba. Ari nabo nageragaho bakankoresha ibizamini, bakanyikoreza imigozi, nkabanza kuyishyira inka cyangwa se aho bari kuyihinga, bangiza bakampa ikijumba cyo guhekenya, nkagenda ndi guhekenya ibijumba. Nuko nageze Gisenyi, kubw'amahirwe rero nageze Gisenyi. Nkigerayo nagiriwe umugisha, inzara yari inyishe pe, ahitwa mu Ryabizige uvuye mu mujyi. Mpura n'abana b'abakobwa, numva baravuze ngo ku rusengero hari abashyitsi uyu munsi badusuye, kandi tumaze iminsi mu masengesho, batubwiye ngo tuze kujya kubafasha kubakira, tubafasha kubategurira amafunguro. Nahise numva ko kuri urwo rusengero bari buze kurya, abo bakobwa nahise mbakurikira. Mu by'ukuri ntabwo nari ngiye gusenga, ariko nabyo byari mu mugambi w'Imana. Aho ngaho wari ugize imyaka ingahe? Nari ngize nk'imyaka 10, urumva nihuse, nari ngize nk'imyaka 10. Hari aho se wari wigeze ko wakura indi myenda cyangwa ukiri mu ya myenda bagusigiye? Ya myenda yanjye uri umwana? Yego, mbese ntabwo ari imyenda ubundi nari nyambaye, kuko nari nsigaye nambaye, urabona nk'utu tuntu tugiye dukomeye tw'udukubo tuba turi ku myenda, tuba tugiye dukomeye, nitwo nari niyambariye gusa. Ubundi mbere nta hari hariho ku matako, nta hari hariho ku nda, mu mugongo, nta kintu kimwe ubundi nari nambaye, mbese nari nambaye ubusa. Kandi icyo gihe warandeba ukabona ko ntafite imyaka 10, ntayo wambariraga nko muri 5 mfite 10, kuko nari narazingamye mu buryo bukomeye cyane. Naragiye rero ngingera muri urwo rusengero, buriya abakozi Imana buriya n'abana beza. Higera muri urwo rusengero, umukozi w'Imana umwe yahise ajya mu mwuka, aravuga ngo nimwumve ukuntu Imana ivuze. Arangije aramfata, ahita anshyira mu mugongo. Anshyize mu mugongo, ahita afata igitenge anshyiraho, arameka, afata n'agashuka anshyiraho, aravuga ngo ndi Uwiteka, ndi Imana yawe, ndakuzi mwana wanjye. Yirengagije ko hakundi nambaye na kwa kundi meza. Ati ndi Imana, ntabwo uri imfubyi, abo ndi kumwe nawe, ni njye Mana yawe, nzakugirira neza, nzakumenyekanisha, nzakugaragariza amahanga yose. Mbese ambwira ibintu bikomeye. Arangije arambwira ngo ni njye Imana iri kuvugana nawe, ngo ntega amatwi nkubwire. Arangije arahindukira anyerekeza mu bapasiteri, arambwira ngo uri kureba abapasiteri bicaye kuriya, ntindi kubareba. Arambwira ngo uri kureba imyambaro bambaye n'amakote bambaye.
arambwira ngo mwana wanjye nzakwambika amakote, nzakugaburira, nzakuzamura, nzakwamamaza, nzagukorera buri kimwe cyose. Reka kano kantu nkavuge, ubu uyu munsi kuba nicaye imbere yawe umenye yuko ari isezerano ry'Imana riri gusohora. amen. Yabivuze muri icyo gihe ntazi ko byanabaho, yabivuze muri icyo gihe ngiye ndi hafi gupfa, ndi kubona ko ndi hafi gupfa, ariko ubu kuba nkwicaye imbere, iri ni isezerano ry'Imana riri gusohora. Mu yandi magambo nicaye mu isezerano, kandi Imana ibahereza umugisha yuko ari mwebwe bantu yanyuzeho isohoza iryo sezerano. Igihe kiza noneho kugera, twavuye ngo gusa, ariko ndabashimira baranangaburiye, uwo munsi barangaburiye ndarya, ariko tuhavuye n'ubundi ishuri ryanjye ryarakomeje, ntango byarangiye, ryarakomeje, twarahavuye, ariko hari akantu nigeze gusimbuka kuko nyine ndi kugenda ncaguranya. Hari ahantu nigeze kujya gusenga, ariko ahantu kujya kuhasenga ni Imana yari yabivuze. Umuntu umwe bari mu masengesho, Imana iramubwira ngo hari umwana wanjye ndi gushaka yuko uzana, wamara kumuzana ukamushyira hariya akavuga ubutumwa bwiza. Iramubwira ngo kandi numujyana ugende ntimufungure amatelefone ngo mumukamere, igihe cyo kumukamera ni njyewe ukizi, nta telefone nshaka. Hari abantu bari muri urwo rusengero bafite ibikomere bakomeretse, umubwira avuga ubuzima bwe byonyine birabihagije. Nanjye ndamanukira ko muri ibikomere by'abantu bakomeretse muri iryo torero. Uwo muntu yaje nshakisha atanze, ndagenda mvuga ubuhamya, abantu bararira. Bamaze kurira, nanjye rero no kutamenyera abantu niki, nari mfite n'inzara, nahise nitura hasi, nongeye gukanguka nsanga niyamye ahantu. Ariko ndabashimira uwo munsi, ndabyibuka, bampaye imyenda, ariko nongeye guhura n'imbobo n'undi ya myenda zirayinyaka. Icyo gihe wagiye muri ugifite imyaka ingahe? Wari ukiri ku muhanda cyangwa wari waravuye ku muhanda? Nari ndi ku muhanda, kuko nageze no mu rusengero abantu batangira kuvuga ati none se imbobo bije noneho, telefone muzishyire kure. Gusa sibyo ko nta n'uwandi yaganga mbonemo umujura, ariko nyine bari bazi ko nyine imbobo yose igomba kwiba uko byagenda kose. Igihe cyarageze, Gisenyi none imbobo zirankubita, zingirira nabi, ndangije mpitamo kugaruka i Karongi, nongera ngundi mu bitaro wa rugendo rwanjye rw'amaguru. Gusa ariko ngeze mu nzira, Imana imumugisha, ima transiporo y'ubuntu. Imana yamaye umugisha, ingirira neza, iramfasha, mpura na ba mudugudu, nayobye inzira. Ndangije mbona n'umuyobozi mwiza w'umudugudu, ngo ari umuyobozi wundi w'umuzegitifu wari ugiye kuza ku Kibuye. Arangije aramubwira ati rero nabonye umwana utaha i Karongi, kandi yazaga n'amaguru avuye i Gisenyi, none yabuze inzira. Kuva uzajya ku Kibuye rero mu nama nk'umuyobozi, uyu mwana uzagenda umudepoze ku Kibuye nta kibazo. Yaranjyanye angezayo, arahangeza kubw'amahirwe, nahageze kare. Noneho ngeze i Karongi, ubuzima burankubita, noneho na bya bisebe kandi nari narabikira, bya bindi kwa kundi kose nabikubwiye. Ndangije uwo munsi magera, nibwo nahise mpura n'ikindi cyago gikomeye. Nabuze aho ndangije nurira indimu, njya kurara mu ndimu. Mu gihe ndi kuzamuka nurira indimu, nkora mu kanwa k'inzoka. Uri kureba ko runo rutoki nyine rumeze nabi, hakora ingingo imwe ariko indi ngingo ntabwo ikora, uri kubireba. Nibwo rero naje inzoka yandiye, ndangije ndahubuka. Nunyitegereza urabona ko n'igikano gifite shoke. Iyo ngiye guhindukira ntabwo bijya binshobokera neza,
gusa ntabwo iki kintu ariko ntabwo bibasha kunshobokera neza. Narahubutse mu buka nshinze umutwe mpita mvunika igikanu. Wumve nyine ni ishuri ry'umuntu maze kugira wa mupanga wo kuguru cya gisebendo cyagifite, maze kugira igikomere wa mushingirije wankubise hano, maze kugira icyo gikomere cyo ku rutoki inzoka indiye, mfite na bya bisebe, noneho mbikubise no hasi imanutse nshinze umutwe n'igikanu nuko ngo bise bigenda nacyo kiravunitse. Urumva ko ubuzima nubwo ari bundangiriyeho. Natangiye kuzaya ngendanye no kujya gushakisha ya mavoka birananira, no kurara mu biti by'amavoka birananira kubera kunanirwa kurira, imifunzo ari maze kumbaho myinshi, mpita nigena kuzaya ndara mu rutoki. Wenda tukiri aho ngaho urabona ko urwo rutoki inzoka tuzi kugira ubumara, wabashije kwivuza cyangwa se n'Imana yabikoze? Narahutse ndataka, hari hafi y'urugo rw'umuntu, aho aravuze ngo cya cyana cyamusabye Imana no kirapfuye. Baza biruka, n'ikigo hafi y'urugo rwacu no baradufunga. Baza biruka bamuritse mu giti basanga n'inzoka indiye, bararutwika bama n'umuti. Bafashe ikibiriti bakajya barasa bagatwika, kuko hano bahise bafata umujaneti barahazirika cyane, kuko kwahise kubyimba cyane cyane ku buryo bukomeye. Barahatwika, urutoki bararutwika ku buryo bukomeye. Aho ngaho niho hantu babashije kunyomorera, bama n'umuti, ubumara ntibwabasha kunyica. Yego nuko nko byagenze. Noneho igihe rero cyarageze, ndangije aho ngaho mavuye, nibwo nabuze ukuntu ntangira kuzajya nonurira ibiti by'amavoka ngo njye kuryamamo. Ntangira kurara mu rutoki, nkajya ndara mu rutoki, nkajya gushaka ibihumyo. Buri ibihumyo nabyo nabiriye ari bibisi. Ndabyibuka umunsi umwe inzara yigize kunyica, ngeze imbere ahantu ngwa mu mateke. Aho nahakuwe nuko nahekenye itekera ibisi. Tekera ibisi igihanda nicyo kintu nariye. Igihanda maze kukirya, inzara nyine numva nyine bibaye neza, ariko ya serire nyine komeza kunyica, nkomeza kugendagenda. Bura n'ibibingo narabiriye mbyita ibisheke. Ibibingo ibingibi bahirira inka byaciye ingingo narabiriye. Mbese ubuzima bwari bungoye cyane, urabyumva, bwari bungoye kandi ku buryo bukomeye. Noneho rero naje guhita nigira inama yo kujya kwiyahura. Nigira inama yo kuvuga ngo ubu nongeye kwiyahura mu Kivu, kandi nari nyambaye kwa kundi nababwiye. Hanyuma se abo bacaga ku rusengero, abo bayobozi, nta n'umwe bishobora kuvuga ngo impuhwe ziraje wenda kamuhereza nk'agakabutura agenda yambaye cyangwa agapira? Aba bayobozi barabizi ndetse cyane n'ubu ngubu ahari menya nibambona bazavuga bati Imana ikura kuri. Hari umuntu umwe wajyaga avuga ngo ni inzahuke, ngene narazahaye cyane. Nari narazahaye, ariko hari imbaraga z'Imana zibasha kuzahura umuntu. Hari imbaraga z'Imana zibasha gufata umuntu zikamukura mu buzima bumwe zikabasha kumujyana mu bundi. Akenshi usanga umwana uri mu buzima nk'ubwo ngubwo biramucanga akagenda, ugasanga agiye mu biyobyabwenge. Wowe ntabwo ugeze ukoresha ibiyobyabwenge uri ku muhanda? Ndi kuri uwo muhanda nta biyobyabwenge nakoresheje, ahubwo igihe kimwe nibwo, kandi nabwo ibyo ku muhanda ni narahavuye. Ariko ubuzima bitewe no kunshanga no gukorera abantu, ndaza kuhagera ikintu nabashije kunywa n'inzoga za Rwabitoki. Urwagwa? Yego, narazinyweye kandi ku rwego rukomeye. Narazinyweye rwose. Yego, ubwo rero nafashe umwanzuro wo kuvuga ngo ngiye kwiyahura. Ndagenda, ni igitangaza, nshobora kubivuga abantu bakagira ngo ni amakabya nkuru, ariko ni igitangaza gikomeye umuntu wese utabasha kwiyumvisha. Naragiye ndiyahura,
na bya bisebe byose kwa kundi nakubwiye, na kwa kundi merewe, na ya myenda kwa kundi imeze. Naragiye ndiyahura, maze kwiyahura. wiyahuye he? Mu Kivu, niyahuye mu Kivu. Namanutseyo nka 2:30 zishyira 3:00. Noneho aba bantu bomora sambaza, abantu bomora sambaza bo mu masaha ya 4:30 zishyira 5:00 nibo bandobye mu Muraga. Ngiye naragiye ndiyahura, nijugunya mu mazi. Ntabwo se wari uzi koga? Ntabyo narinzi, ku buryo naranamanutse urumva namaze amasaha menshi, nagiyemo nka 3:00. Wamanutse hasi mu mazi cyane. Noneho nge namanutsemo bamaze kujugunya umuraga nge nagiye mpita nkwisangamo, nararohamye ndangije mpita ngwa mu muraga. Nkaho kumbe ni kwa kundi Imana iba yaravuze ngo nzakugirira neza. Imana hari ikintu njya nyishimira, ifite imbaraga n'ubushake bwayo bwo kuba yagukiza ibikomere cyangwa se bwo kuba yagukiza indwara utagiye muri CHK cyangwa se ibindi bitaro bikomeye. Nkaho kwa kundi nagiye nkijugunya mu muraga, kwa kundi bagenda bakura umuraga baroba sambaza, umuraga wagiye ukunyura bya bisebe nari mfite ku mubiri byose, uragenda urabitonora. Umva igitangaza cyabayeho n'uyu munsi, nkibaza niba ari njyewe cyangwa se undi muntu wundi akaba atari njye. Nagiye mu mazi, urumva namazemo amasaha 3. Navuye mu mazi nta n'itasi y'amazi nanyweye. Narimo nkubaza ngo uko tuzi amazi yubashe kubira hasi mu mazi byanga bikura ntago basha guhumeka, ikindi unywa amazi ari nabyica abantu ngo waruhamye mu mazi. Icyo gihe wowe uri mu mazi wiyahuramo, wamazemo igihe gitari gitoya nkuko bitubwiye, ese waratekerezaga, warumvaga cyangwa waheretse umanukamo ongera kwisanga bagukuyemo nkuko umaze kubitubwira? Naherutse manuka ariko nta kindi gitekerezo nigeze nongera kugira. Ntacyo. Gusa nkimara kurohama muri ayo mazi, naragiye uko bagenda bakura umuraga, wumve yuko ibyo bise byose nari mfite bari no kurura umuraga nta buribwe nigize numva, kandi umuraga warabikunyuye cyane ku rwego rukomeye. Ariko hari abantu batazi umuraga, babona bari gisambaza batazi ukuntu zirobwa. Wenda sobanurira abantu umuraga umeze gute kugira abantu bumve icyo kintu cyatukiva mu mazi uko kimeze. Tukigeranye nka supanete, gusa cyo cyari gifite inodo ziruti za supanete, abari na kinini kurusha supanete, uko kiba gifite nka metero nka 200 cyangwa se 150. Yego, komeza. Ubwo rero ndangije barandoba, bakingeza ku nkombe, barebye ukundi kuvirirana amaraso kuko nyine bankunyuye. Abantu benshi baragwirirana baje kureba isambaza, bamwe baragwa abandi bariruka, titurubye satani arazamutse, nyine ibintu birakomera cyane, mbona barirutse. Wumve ko ngewe navuyemo nta mazi nanyweye, ntaheze umwuka, nanya nica nkibaza niba ari ngewe. Aho mariye kuba mukuru maze kumenya ko ikivo cyica pe. Ariko njya nibaza, ese ni ngewe wamanutse mu mazi cyangwa harandi hantu nagiye hatari mu mazi? Naye njya mbyibaza kuko nta n'amazi nigezemo, nta n'umwuka naheze. Nabonye gusa bandoba bankuramo, nanjye mvamo niyambura uwo muraga nkwikuramo, ndangije ndigendera. Bari bamaze kwiruka bose bagiye? Bari kwiruka, nikuyemo bari kundeba, ariko undi bamwe bari bo bahise birukanka, barahunga bariruka. Sinzi ikintu turobye. Nta sambaza se bari bafashe nanone wahaje wowe gusa? Nomukanye nazo. Ntabwo wazikoreye? Nomukanye n'isambaza nazo urumva ntabwo byari kubura. Twarazanye n'isambaza rwose. Yego. Barazisiga bariruka? Barirutse, bamwe birukanka bagwa utena mu mazi, abandi birukanka bagwa mu miseke, abandi birukanka bagwa mu bihuru. Abantu bose bariruka. Babona ndikunkumuye, nikuye muri wa muraga, ndikomereje ndanigendera ntanabitayeho. Nta n'ikindi kintu kindi.
n'igitesi kigiye kuvuga ngo nongere nsubire mu mazi niyahure, ntacyo nagize. hanyuma ukimara kuva aho ngaho ubuzima bwakomeje bute? Yego, nkimara kuva aho ngaho rero igitangaza kindi cya kabiri cyambayeho, icyumweru kimwe gusa bya bisebe byari bimaze gukira byose uko nabikubwiye. Byahise byuma birakira, mba muzima, ndangije sinzi ukuntu nisubire muri cya kimoteri cyanjye kwitoragurira, mpita ntoragura y'igipira kinini, ndacyambara, sinzi ibintu bari baragihanaguje, mfuko nyine mfa kucyambara, maze kucyambara mpita ubwo noneho ubuzima buragenda burakomera. Mpura n'umubyeyi arambaza ngo mbese uzi kwahirira ingurube? Ndamubwira ngo nabishobora. Arambwira ngo ngwino ujye kwahirira ingurube zanjye. Ndamubwira ngo ariko uzajyamo ibiryo, nta kindi kintu gusa cyari kindaje inshinga usibye kurya gusa. Ndangije arambwira ngo nta kibazo. Kuva icyo gihe uwo munsi nariye ibiryo, ariko karitsiye yose yamenye ko nariye ibiryo. Yarafashe ibijumba arabihata, amaze guhata ibijumba arabivurunga nyine biba nk'isosi. Arangije afata n'ibindi bijumba bidahase nabyo abikora amaganda, arabiteka nabyo bidahase. Noneho ndangije arabima, urumva ko ari ukurisha ikijumba ikindi. Ariko kubw'amahirwe nabyo nari mbibonye, ntabwo nari ntoraguye ibyo mu ngarane z'abakire, nabyo nari mbibonye. Ubwo ndangije turabana uwo muntu, wumve yuko kubana kwanjye nawe nibwo ikosi noneho ryankomereye kurushaho. nari nzi ko ubwo ariho ubuzima bwari buhindutse, kuko wari ubonye ahantu ushobora kurya, noneho nubwo waba wakoze ariko ukavuga ngo ndariye kandi ibiryo bizima. Oya, icyo gihe ndabyibuka namaze amezi 6 ndya ubugari bageruye ku bw'ingurube. Twatekeraga ingurube ubugari nabyo by'amafu, ya mafu bagenda bakayora ku byuma, ibyumbati bisheshereje. Urumva ingurube ntabwo bazigaburira ibintu bizima. Ubugari bumwe na bumwe akenshi namaze amezi 6 ndya ubugari bageruye ku bw'ingurube ziri buriye. Noneho kuryama nararaga mu kikona ahantu, ideyi ninde vuga murabyumva, ni umufuka basaturamo kabiri. Uwo mufuka no bakabasha kujya bawahiriraho bagahambira ubwatsi. Najyanaga kwahira ni naryo nararagaho. Imbere yanjye habaga hari iziko, kuri uruhande aha ngaha hakaba hari haziritse ihene, nanjye ngiye kuryama nk'aha ngaha. Nuko ngo ko ubuzima bwari bumeze. Yego. Rero ntabwo biba byoroshye. Rero cyarageze, ndangije nigira inama yo kuhava. Ndahava njya ahandi, ariko noneho mageze hono nsanga ubuzima bwaho ni bubi kurushaho. Bakanoteza, bakantoraguza, bakankurisha ibintu bivunanye, mbese mu rwego rukomeye cyane. Nibwo naje no gukora ikiraka, kuko ubundi numvaga nzaba umuntu uziga nkiga. Nigeze kureba televiziyo, abantu mbese nyine televiziyo harimo ari gucaho urukiko, mbona abantu bambaye amakanzu, mbona bari kujya babwira ngo nyiri cyubahiro ibi byagenze gutya na gutya. Nyuma yaho nongeye kubona kote nako kuri social media bari kuvuga ngo urubanza rwasobanuwe nabi, abantu baruciye nabi, nyine muri ubwo buryo. Ngewe ubundi numvaga ko nziga nkagera kure, nkambara iriya kanzu nkaca imanza. Numvaga ubundi ngiye nzaba umucamanza. Ubundi numvaga inzozi zanjye nzambara iriya kanzu uko byagenda kose. Numvaga ariko bizagenda. Numvaga uko byagenda kose nziga. Nari ngeze ku myaka 13 ariko nkumva ko nziga kandi nkaca imanza. Yego. Nibwo nigize gukora ikiraka cyo kwikorera ibigori. Ndangije gihe kiragera, maze kwikorera ibigori, ndagenda ndabyibuka naguze ikabutura ya senkandi.
senkana igiceri cya 50, ngura amakayi, ndangije njya kwitangiza ku ishuri ngana gutyo. ku myaka 13 Yego, ujya gutangira mu wa mbere. njya gutangira. Urumva ishuri mbese nararikundaga cyane. Noneho ngiye gutangira ngiye ku ishuri, ntabwo nagiye ngo njye mitemera mu wa mbere, naragiye mitamera mu wa kabiri. Abarimu rambaza ati none se ko uje guhera mu wa kabiri? Nabwo ati nari naratangiye kwiga ariko ishuri nza kurivamo mu wa mbere marangije nari ngiye mu wa kabiri. Baranyumva baranyemerera, nagiye ngiye mitamera mu wa kabiri, sinigeze mpera mu wa mbere. Mpageze ntangira kwiga. Mu by'ukuri Imana yaranyemereye irankundira. Kuva mu wa kabiri niho nahereye cyangwa mite mu wa mbere, kuko mu wa mbere sinahize. Kuva mu wa mbere primaire kuzamuka ukagera mu wa gatanu primaire, nta munsi n'umwe nigeze njya muri batanu ba nyuma, batanu ba mbere. Kandi ubundi nabaga uwa mbere gusa uwa mbere. Kandi ubwo iyo navagayo narazaga udukayi twanjye, hari nari nzi haba toilette ipfundikirwa fosi isakaje amabati, nagendaga nkegura ayo mabati nkashyiramo amakayi yanjye, narangiza ubwo nkahita njya gushaka ibyo kurya. Nashakaga ibihumyo, nkashaka voka, nkashaka imbosho z'ibijumba, byose nabiryaga ari bibisi. Kandi bwacya nkasubira ku ishuri. Kuva icyo gihe cyose nabayeho mbu wa mbere. Ubwo igihe kiragera nyine ku kigo, ni mu wa gatandatu tuza kuzajya icyo kuva ngo tuzajya gukora icya leta. Banyije bahindura master. Bahinduye master, aza nawe nyine azanye izindi mpinduka. Aza avuga ngo duhindura maniforme ku kigo. Ayo twambaraga muyahindure, inkweto z'umukara, amasogisi y'umweru, mbese nyine duhindure niforme. Aza nyine ahinduye izindi mpinduka. Ahageze rero ibyo ngibyo babizanye ngenda bibura. N'amafaranga yo kugira ngo tuzakora icya leta nayo ndayabura. Uko niko nahise ntakaza ishuri ryanjye. Ntabwo wigeze ugira ubuyobozi bw'ikigo wenda usobanurira ubushobozi bwawe uko bungana, ubuzima ubayemo, kugira ngo wenda bagufashe cyangwa se bakureke ube wakora ikizami nk'abandi? Uwo mudiregiteri nawe yambereye nka bene wacu. Hari abarimu bari babizi kuko nigaga kuri GS Kibizi, ni ikigo cy'abagatulika. Hari abarimu bari babizi, bari bazi ubuzima bwanjye, bari babuzi, bagerageje kubimwumvisha no kubimubwira, ariko ntabwo yigize abyumva. Yarabyanze birangira ntakaje ishuri gutyo. Aho niho amashuri yanjye nahise nyatakariza, numva ko n'icyizere cy'ubuzima nyine gisa nk'ikirangiye. Nyuma yaho rero ndi muri ubwo buzima n'ishuri nditakaje, none bwo natangiye kujya no kwijandika muri za nzoga nakubwiye za Rwabitoki. Narazinyweye nkajya njya gutunda ibitoki by'abantu, nkenga, nkahogorora, nkanywa inzoga ku rwego rukomeye pe. Aho wari ugize imyaka ingahe? Nari mfite n'ejo bundi 2019 gutyo. Bameze nka nuko ndabyihorera nyine, ishuri mba ndariretse, ibintu biba biranze. Ntangira kubaho muri ubwo buzima, ntangira kuba nyine kazizi niko nabyita. Ariko noneho nzana none kwigira inama, ndavanga ariko wa muntu wigize kumbwira ngo azangirira neza, ngo azanyimbika amakote, ngo azamenyekanisha, wa muntu yagiye hehe? Nawe gatekano ngire nsubire hahandi, wa muntu ahantu basenga, wa muntu ashobora kuba ari hari. Mpageze n'ubundi baramanurira, bambwira none amagambo akomeye. Gusa narageze barambwira ngo igihe cyawe ni iki ngiki cyo gutangira kubaho, ngo ubundi ntabwo ari we ngo ariko utangiye kubaho.
nibwo twatangiye, noneho nkajya ntangira kuzajya nabo gusenga, ntangira gufatanya nabo amasengesho, noneho batangira kuzajya bangaburira, bamfasha kwambara, ni muri ubwo buryo. Yego. Umuntu akureba ntabwo urakura cyane byo kuba utasubira ku ntebe y'ishuri, wenda ni urugero kuri inzozi zawe wazikabya. Ese uba wumva amahirwe yo kujya ku ishuri yabonye wabasha gusubirayo? Nakwiga. Wakwiga? Nakwiga ndetse cyane. Nakwiga uko njya nicara nkumva ngo ahangaha hari amashuri, nkavuga ngo ariko mana koko nk'ubu ngubu iyo nza kuba mfite nk'ubushobozi bwo kuba najyayo, najya kwiga. Wajya kwiga. Burya Imana nta kidakora, reka twizere ko amahirwe azongera kuboneka. Hanyuma rero nk'uko tubibona aha ngaha, Imana yabwiye ngo nzakumenyekanisha mu mahanga, nzakwambika amakoti. Uyu munsi uraryambaye. Yego, uyu munsi ndaryambaye. Uraryambaye, ubanza ari cyo gihe Imana nk'uko abikubwiye ubuzima bugiye guhinduka. Mbese ariko mbere y'uko wenda twinjira muri ibyo ngibyo, usubiye ku rusengero baraguhanuriye, ubu noneho uhagaze gute wenda mu buzima, uhagaze gute mu murimo w'Imana? Mu murimo w'Imana navuga ngo ndi umukozi w'Imana. Ndi umukozi w'Imana kuko uyu munsi wa none nayo mpamvu ureba nambaye iri koti. Nta muntu bitabera nuko bijya bitinda kuza. Yego. Gusa yenda mu buzima busanzweho, ubuzima burangoye cyane. Ariko Imana ikintu cyo yambwiye ati nzakwambika. Ahantu henshi njya nkunda kujya gusenga ahantu henshi, ariko ntabwo ndaba wa muntu wo kuvuga ngo mbasha nko kuba nakwigurira ikote. Ubu nkawe turi kumwe aha ngaha ushobora kuvuga ati njye nakubonye numva ndakwikundiye, none byanteye kuvuga ngo tujyane mu isoko nkugurira ipantaro. N'iri kote rero niko naribonye. Nko gusenga nkuko umuntu agatavuga ati njye mfite amakoti, niyemeje kuguha ikoti. Nabyo njye mbishimira Imana cyane cyane. Kandi ubu se hari akazi ufite ukora wenda gatuma ubuzima bwa buri munsi bubasha kugenda neza? Abantu bashobora kubona nambaye ikote na banki nkora ikiyede bikabatungura. Ndashakisha nkakora ibiyede, ubwo nyine ntaba ntabibonye nyine. Aho kuba se ho wenda waba ufite inzu ubamo, urakodesha, uba ahantu runaka, muri make uduha ishusho y'ubuzima ubayemo. Ishusho y'ubuzima mbayemo nkuko nabikubwiye, navuze ngo ndi Nyakamwe, ndi njyenyine. Yego. Ubuzima mbayemo ndakodesha. Inzu mbamo nyikodesha 5,000 ku kwezi. Ni muri ubwo buryo. Reka rero twihanganje kandi tubwire ukomeze ukomere. Nibaza ko ibyari bikomeye ni nkaho byarangiye, nubwo ingaruka zabyo zitabura ari nazo urimo uyu munsi, ariko ukurikije ubuzima wabayemo, message wumva wahereza abantu. Hari ubona umwana umeze nka gutyo akamwirukankana, ukurikije ubuzima wabayemo, message cyangwa se ubutumwa wagenera abantu kugira ngo tumenye ngo twakitwara gute tubonye umuntu umeze nk'uwo nguwo, ese dukwiye kubaho tumeze gute? Message ushobora gutanga ni iyihe? Ikintu nabwira abantu, mugerageze uko mushoboye, mugira abo mufasha ko namwe Imana izabafasha. Kandi gufasha abo bababaye, ijambo ry'Imana riravuga ngo gufasha bizana umugisha. Kandi dukwiye no kuzajya tureba ubuzima twaciyemo, twaba turyamye, twaba tubyutse, tukamenya ko ari igihe Imana itwongeje. Tukareka gutera intugu nuko zitwarira hejuru ngo twumve yuko ari imbaraga zacu cyangwa se ari twebwe ubwacu ibyo bintu tubyishoboje. Tugashimira Imana yuko ahubwo ariyo yadufashije tukaba tugihumeka. Icyo nababwira rero, abantu bakora uko bashoboye, abo bashoboye gufasha babafashe. Nabo bari kwifasha kuko Imana izabahemba.
Yesu ubwo yarivugiye ngo naraje nimwambona, natwe tuvuge tuti se waje ryari ko tutakubonye, nibwo azatangira kugenda biyibutsa asange niba rya mwari muturanye, mwagiye mwirukana, mwagiye mwirukaho muri ubwo buryo, mufasha aho mushoboye gufasha. Ikibazo cya nyuma, uwo muryango wawe wakwiciye ababyeyi, abavandimwe, wagutereranye utaza aho uba cyangwa utirifuje kubaho, ubu muhuye bakavuga ati tubabarire, wumva kuri we wabyakira gute? Nta nubwo ari ngombwa ngo bazinsabe. Hari nubwo nigeze gutekereza ndavuga ngo ngewe bibaye ngombwa nabitura ibyo bakoze, ariko maze kumenya Imana, maze no kumenya Umwami Yesu, si ngombwa ngo bazinsabe. Niba nabibona bumve ko nabababariye. Narababariye kandi n'umutima wanjye wose namaze kubabarira pe. N'ubundi nta kibi nabakorera ngo ababyeyi bagaruke, ariko narababariye. Tugana ku musozo, hari uravuga ati uyu musore nkurikije ubuzima babayemo, nkurikije uko numvishe yagiye abaho, harageze ko nawe yishima agaseka, ariko bikava kuko ushobora kuba nk'ubu ntabwo twaguhamagaye bati ngo tuganire, umutima urabohoka. Iyo uvuze ibikuremereye burya umutima urabohoka. Ni intambwe imwe, hashobora ati uyu muntu reka mwongerere morale tuvugane, yakubona gute? Nimero de telefone cyangwa se uburyo runaka ashobora kuba yakubonaho kugira ngo mube mwaganira, kwihanganishe, yewe n'ubundi bufasha bubonetse ntacyo byaba bitwaye. Yenda uburyo ashobora kumbona ni kuri telefone, kuko kumuha aderese yo bishobora kudakunda. Kaderese umunsi mba ku Kibuye, ariko Imana ishobora kuzabikora ukumva ngo nazamutse i Kigali, cyangwa se nagiye n'Igisenyi, cyangwa se nagiye n'ahandi hantu, cyo tsinda kuri telefone. Wazimubwira akamubwira amazina zibaruye kugira ngo atazayoba, bundi akaba yaguhamagara mukavugana kuri buri kimwe cyose gishoboka. Yego, ni 07 41 86 476. Subiramo uvugana amazina, iyo nimero ibaruyeho. Ni 07 41 86 476. Amazina ndiho kubw'Imana Sumayili. Yego. Niba nta kindi wumva waba uniganwe utavuze wavuga, twagana ku musozo. Yego, murakoze. Icyo navuga cyo, uwumva hari amashuri y'imyuga, hari n'ubundi bufasha abantu bagenda batanga, byose ni umutima wa kimuntu baba bakoze, bagize icyo bamfasha. Ndumva ari ibyo. Urakoze cyane, reka tugushimire ku mwanya waduhaye, kubw'urugendo wakoze, ni ukugira ngo ugire busangize ubuhamya, bugire bufasha, bugire nawe bwubaka, ariko nawe wagira icyo ukora, wabasha kugira ikintu ukora, uyu musore wamufasha kugira ngo ubuzima buhinduke n'ababashe kwishima. Reka shimwe wari ukurikiye ibiganiro byacu, twubwire ngo nakagaruka, turakunda cyane.